ibyo byose rero ni byerekanye yuko uru rubanza ruri serious ruri serious urubanza rujye kuburanishwa ari urubanza rw'amagasi atari urubanza rwo gukina hakaba hari na bamwe bavuga bati se mu gihe urwanda ruzaba rutsinzwe zira miliyoni 400 z'amadolari zisafaye bamwe bakavuga bati indege za Rwanda ya zijya muri Amerika ni nyinshi Amerika izafatira ibikorwa remezo by'u Rwanda biriyo Amerika izafatira batangira bise kugenda batekereza uburyo ari amafaranga yaboneka ubundi bamwe bakavuga bati abanyarwanda bazicwa n'inzara kuko imisoro yose izagenda ijya kwishyura uriya mwenda wayo mafaranga kuko bizaba ari itegeko kugira ngo u Rwanda udafatirwa mbarigo kubikorwa bimwe na bimwe Amerika yakorera u Rwanda abandi ba bakavuga ati se urwanda ruzahitamo kurekura Paul Rusesabagina abandi bati kumurekura ntabwo ari umuti ugisubizo kuko urundi amazi azabarenza inkombe keretse ubaza kubikora mbere igihe babisabwaga ku neza dore ko n'inteko ishinga amategeko ya Amerika yandikiye leta y'u Rwanda mbere y'igihe ko bagomba kurekura Paul Rusesabagina agakurikiranwa ari mu gihugu cye berekana uburyo yashimuswe ko yafashwe mu buryo budakurikije amategeko ibyo byose rero abanyarwanda benshi aho bari hose mu mbane nyizisi baba babyibaza bibaza ati ni iki kigiye gukurikiraho bizagenda bite ibi bintu bizakorwa bite Paul Rusesabagina ahindutse ikibazo ku Rwanda ko bamufata twumvaga ko ari igisubizo ku Rwanda kuba baramufashe ndetse na Sankara bakamufata ari abantu bari babiyoboye ibitero bihungabanya umutekano w'igihugu cyacu cy'u Rwanda bakavuga bati ahubwo icyari kigizwe nuko abangirijwe ibyabo ndetse n'ababuze ubuzima bwabo muri biriya bitero bya Nyaruguru aho bitanya bimata igihe cyari kigize cyo kugira ngo barigere indishyi z'akababaro ahubwo umuryango wa Paul Rusesabagina utanga indishyi z'akababaro kuri bari abantu bangirijwe ibyabo aho rero ibyo bimaze kuba byose umuryango wa Paul Rusesabagina wowe warabyitegerezaga ucunze iki ucunze ku Rwanda tubanza tukigamba murabizi ko abanyarwanda dukunda kwigamba ibi byose tukibwira yuko turejura amategeko turabanza turigamba Businge Johnson arigamba ati nitwe twose twamuzanye n'indege nitwe twayishye miliyoni 100 z'amanyarwanda abyo 100 by'idolari ati rwose ingufu byari kudusaba kugira ngo tumugeze mu Rwanda twari kuzikoresha ariko bakibagiza ko ari icyajyanwa n'amategeko ibyo byose rero umuryango wa Paul Rusesabagina warucungiye afuri kuvuga ngo rika babanze barangize gukora ikinamico yabo baburanishe barangize hanyuma ibyo bigamba byose tubone ibimenyetso bifatika nitumara kubona ibimenyetso Sankara nawe abamenye ibanga n'iryo baba bararibitse ko bamutegetse gushinja kugira ngo bazamugororere akababona baramubeshye ko ari impamvu bivuze byose barakusanya ibimenyetso barangije bahita babona iki babona uburyo dosiye yabo yuzura bajyana mu rukiko ntabwo byumvikana uburyo ministri muzima w'ubutabera ajya hari yariza amategeko akaminuza akayasesengura kaniyongeza akajya hariya akajya kwemera ikintu ibimenyetso akajya kubishyira hanze akiyemeza akemera icyazi ko gihanwa mu rwego mpuzamahanga izi ni ingaruka zigenda zigera ku Banyarwanda radio umwe uyu munsi turi kuwa kabiri itariki 17 z'ukwezi kwa gatanu umwaka ni 2022 kaba tuje mu studio za radio umwe turi kumwe n'abashitsi abashitsi baturutse muri comité de soutien Paul Rusesabagina ikaba iyobowe na Bwana Eliazar Marsinga nkaba rwose ntabatindiye kugira ngo kwanzike rusaba Bwana Eliazar Marsinga gutanga ijambo ry'ikaze atwereka abashitsi baje bamuherekeje bari buze kuganiriza abanyarwanda kuri uyu munsi ijambo ni ryanyu Bwana Eliazar Marsinga urakoze François Mutiemungu kuba wadutumiye muri studio za radio umwe ndi nkuko bimaze kubivuga nitwa Eliazar Marsinga nkaba nkuriye komite ishyigikiye Paul Rusesabagina n'umuryango we nkaba rero naje ndi kumwe n'abategarugori batatu nkaba nasaba Christine Mukama yakwibwira abatwumva n'abazatwumva
Et à ma cause, monsieur le président, nitwa Christine Mukama nkuko mwarimu maze kubivuga nkaba ntuye hano San Antonio Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkaba rero nange ndi mu bakuriye umuryango wa Soutien for Paul Rusesabagina ndi vice president nigiye nkugwa mu ntege nkaba nkora imirimo nyine nkuko komite yinshinga kugira ngo dutere inkunga umuryango wa Paul Rusesabagina muri iyi ntambara itoroshye bari kurwana yo kugira ngo umubyeyi wabo azongere ashobore kugaruka mu rugo mu muryango atekane nk'uko yari ameze mbere. Murakoze cyane. Murakoze Christina. Nasaba Fevroni Muhongayire nawe kwibwira abatwumva no kuvuga imirimo ashinzwe muri komite de soutien. Ye nitwa Febronia Mongayire nibyo koko nkaba mbasuhuje mwese abatwumva nshimira na radio ubumwe kona yadutumiye ndi secrétaire muri komite ishyigikira Paul Rusesabagina n'umuryango we imirimo yo ubu secrétaire si ukwandika gusa no kumenya utonde kutuntu kubika amabanga kumenya utuntu two hirya no hino mbese umurimo wa secrétaire ntabwo na utindaho ariko kandi nkaba anungirije uza kuvuga mu kanya ari trésorier nkaba mubereye trésorier adjoint ntuye mu Bufaransa nkaba ntuye mu karere kagari bita Nouvelle Aquitaine muri prefecture ya Lot-et-Garonne. Urakoze Fevronie Muhongayire umunyamabanga kandi ukaba n'uwungirije umubitsi w'ikigega cya komite ishyigikiye Paul Rusesabagina n'umuryango we. Ubureka nsabe Lise Rusesabagina nawe nubwo nzi ko benshi mubaza kurikirana iki kiganiro bamuzi ariko ndagira ngo nawe abibwire. Murakoze. Nanjye nitwa Lise Rusesabagina nkaba ndi umwana wa Paul Rusesabagina nkaba ntuye mu Bubiligi nkaba muri komite de soutien ya famille ashinzwe ububitsi. Ndashimira rero abaduteze amatwi bose n'abazadutega amatwi kubera akanya kabo bafashe kugira ngo batwumve kandi nabyo no kudutera inkunga. Nkaba rero nshimira cyane byimazeyo na komite de soutien igitekerezo cyiza yagize yo kugira ngo batere umuryango ingabo mu bitugu ndetse no kutubira uruhande mu mpande mu buryo bwinshi butandukanye. Ndabashimiye rero mu izina ry'umuryango kuko mwagize igitekerezo cyiza kandi mugishyira mu bikorwa mutuba hafi kuva mu ntangiriro kugeza kuri uyu munsi. Urakoze Lise Rusesabagina. Nanjye ndagira ngo mbamenyeshe ko ntuye mu Bufaransa. Iyi komite irimo abantu benshi kandi bo mu bihugu byo hirya no hino. Christine Mukama ari muri Amerika, ntabwo yenda yabivuze ariko kuri benshi barabizi. Ubwo rero kwari kugira ngo mbabwire ko twebwe dukuriye komite ariko mu by'ukuri abamambure abagize iyo komite ni benshi bari hirya no hino. Nk'uko rero Rusesabagina amaze kubashimira, nanjye ndagira ngo mbyongereho rwose mbitsindagire ko tubashimira cyane bo muri komite de soutien ndetse n'abandi batazwi ko baba bari muri iyo komite
bahagurukiye gutera inkunga uyu muryango gutera inkunga umugabo Paul Rusesabagina uburyo bwose uko bashoboye kose nkuko bizwi rero aho Paul Rusesabagina ari urahazi nkaba nagira ngo me ijambo nsubize François ijambo agire icyo abaza Lise Rusesabagina atwimburire muri iki kiganiro urakoze bwana Eliazari Marasinga nibyagaciro rwose kuba mwatuzaniye abashitsi beza kuri muri studio za radio y'umwe nkaba nahita rwose ntatindiye abanyarwanda nahita mbaza Lise Rusesabagina maze nti ikibazo cy'urubanza rwa papa wanyu ni ikibazo twatangiye gukurikirana kuva bigitangira tugumya kubona uburyo mwagiye mubigendamo mushyiramo imbaraga nyinshi cyane ariko tunabizi neza ko rwose Kigali nayo itasibaga gukoresha rya tekinika ryabo kugira ngo mucike intege mu bivemo ariko muzi kugaragaza ko rwose hageze kumuguhanira cyangwa kuvugira papa wanyu n'abandi banyarwanda bose nabo bari muri situation nkize nge buri munsi iyo mvuze kuri posi Rusesabagina mvuga ngo nisimbore cyangwa n'ikimenyetso cy'uburyo uburenganzira bwa muntu buhagaze mu gihugu cyacu none Lise Rusesabagina iby'urubanza rwa papa wanyu ko twabonye kurimo bigenda bifata indi ntera cyane cyane ko noneho bitakira urubanza gusa hajemo n'ibyo twabonye ko na perezida memu n'abategetsi bamwe bafatanyije muri iriya leta ya Kigali baba bararezwe duruka kubabona muri White House ikintu cyahungabanyije abantu ba Kigali tubona ahantu henshi hatandukanye ku maradiyo internationale bigaragara ko ikibazo kitakiri urubanza ahubwo noneho byahindutse ikindi kintu gikomeye nkaba mvuga ngo twifuje rwose kugira kumva icyo mubitubwiraho kubera ko tubona ko ibyari urubanza rwa Paul Rusesabagina byahinduye isura noneho hakaba hari ubundi buryo cyangwa ubundi buryo rurimo kugenda rugaragaramo kandi tubona ko mwabigizemo uruhare kuko buri step yose twagiye tubona nawe yabaguye irimo n'iki wabwira abanyarwanda kakanya bakomeje gukurikirana akarengane umubyeyi wanyu yabaragiriwe n'iya leta ya Kigali urakoze Konso Mutuye Mungu kumpa ijambo nibyo koko papa yarashimuswe hari hafi gushira imyaka ibiri ashimuswe agakorerwa iyicarubozo akajyanwa mu Rwanda noneho akafatwa bunyago akaba afungiye muri gereza ya Mageragere reka mbaze mbabwire ko papa atameze neza mu rwego rw'ubuzima kubera yuko afite yagize ikibazo cya sante yagize ikibazo cy'uburwayi yarwaye ikibazo yagize ikibazo kimeze nka paralizi y'uruhande rumwe rw'ibumoso ukuboko kw'ibumoso kujyanye n'igipande cy'umutwe cy'ibumoso ubwo rero biramurya cyane ndetse yagize AVC ntabwo nzi uko bayita mu Kinyarwanda cyongereza bayita stroke noneho ubwo baramuvura byanyirarureshwa ariko nabwo bamuvura byabaye ibibazo birebire ubwo rero ntibamuvuye neza kuko nta miti bamuhaye arangije rero bamaze kumurekeraho navuga jyewe ko abayeho kubw'ubuntu bw'Imana kubera ko ari hafi kumara imyaka ibiri adafata imiti yakagombye gufata ubu rero uyu munsi ari mu biganza by'Imana ntabwo tuzi icyo uyu munsi nimugoroba cyangwa ejo byazagenda cyangwa ejo bundi icyo byazatanga kuri icyo kibazo cy'ubuzima ariko turizera ari nayo mpamvu mubona natwe turushaho kongera imbaraga kandi turushaho gukomanga hashoboka hose kugira ngo turebe yuko bamufungura ubu rero u Rwanda rwarareze nyine ubwo rumaze rwabanje ibintu byinshi bitandukanye genda turaza kugira akanya ko kubivugaho noneho ubwo bamukorera urubanza ariko rusa n'ikinamico urubanza rurarangira baramukatira imyaka 25
ariko na hagataho natwe uko bamugiye bamujyana mu rubanza hagataho natwe twagiye tureka hari imanza nyinshi navuga ngo ziri en cours dutegereje ko badutumaho ariko uruherutse rw'ubu ngubu ari rwo munambajijeho niko nibaza ni urubanza twebwe nk'umuryango wa Paul Rusesabagina turegamo leta y'u Rwanda ndetse n'abandi bantu babugufi babaye navuga ngo babaye implique baje bagaragaye cyane mu ba participe bafatanije mu gushimuta mbafashije ababigizemo uruhare cyangwa abifashishije n'iryo jambo nayo navuze bagize uruhare mu gushimuta mu gukora iyicarubozo mu gushimuta papa no kumukorera iyicarubozo urubanza rero rwafashwe na cabinet y'abavoka b'abanyamerika abo bavoka ntabwo ari abavoka basanzwe n'abavoka bari specialize mu kurega ibihugu ndetse n'abakuru b'ibihugu kugeza uyu munsi rero imanza zose bagiye barega barazitsinze kandi n'uru rubanza rwacu turegamo abo bantu bose narwo hari amahirwe menshi yo kurutsinda kuko dufite ibimenyetso byinshi simusiga urubanza rero ubwo turegamo leta y'u Rwanda kubera ko nyine yashimuse papa wacu ikamukorera iyicarubozo igakora ibintu byinshi cyane bitandukanye twagiye tubagezaho ndetse n'ibindi leta y'u Rwanda ubwayo igenda yishyirira hanze igenda yiyemerera yagiye ikora ubwo rero kurega leta nuko kurega nuko ikuregera muri Amerika nuko ibishimuta byatangiriye ku mugabane wa Amerika bikaba rero ari ubwa mbere mu mateka ya Amerika umuturage wa Amerika ashimutiwe ku butaka bwayo ubundi bagiye bashimutwa batari ku butaka bwayo u Rwanda rero rugiye kujya kuri liste rwanagiye kuri liste y'ibindi bihugu navuga ngo byibitera bwoba kubera yuko bishimuta abaturage ba Amerika harimo nk'Uburusiya harimo nka Iran ibyo bihugu rero ubwo u Rwanda narwo rwagaragaye kuri iyo liste u Rwanda rero ruri gukora ibintu bitari byiza mu kugumana papa mu buroko kubera yuko ruri kugaragaza isura yarwo nabi hanze kubera yuko urumva twarareze uko turega uko tugenda dukomanga ahantu hirya no hino dusaba ubufasha niko leta y'u Rwanda ibyayo bigenda bigaragara niko imikorere yabo igenda ijya hanze kandi kagaragara idasa neza ibyo rero ntago ari byiza ku gihugu nta nubwo ari byiza ku banyarwanda bose muri rusange ikindi kintu nakongeraho nuko bishobora ndetse no kwica imibanire y'ibihugu byombi Amerika n'u Rwanda byari bituwe bibana neza ariko kubera ko muri uru rubanza Amerika igomba kugaragaza yuko itashimishijwe n'ishimutwa ryabereye ku butaka bwayo ndetse igomba no guha gasopo u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu igomba kuburanisha neza u Rwanda kuko hari navuga ngo hari preuve nyinshi noneho bagomba kuruburanisha neza kugira ngo berekane yuko n'abandi bantu mu minsi iri imbere bazatekereza gushimuta umuturage wa Amerika ku butaka bwayo atabese kugira ngo babahe gasopo batazajya n'undi n'uwabitekerezaga asubiza amerwe mu isaho ubwo rero navuga ko urubanza twebwe turaregera indishyi z'akababaro za miliyoni z'amadolari y'amafaranga y'amadolari miliyoni 400 kandi tukaba bibabaje ko u Rwanda rugomba kugeraho ngaho kandi rukaba rugiye no kuzishyura abavoka kuko nabyo tugomba kutabyibagirwa ntago baziburanira ahubwo bazashaka ababunganira mu mategeko noneho abo bavoka bazabishyura kandi niba bazajya batinda bakagira gutya bagatinza nk'ikintu amafaranga ariyongera
ayo mafaranga yose birababaje ko azapfa ubusa abaturage b'u Rwanda baburara abandi bantu barara hanze ndetse bamwe batabasha no kwivuza ndumva naba ndekeye aho hagize ikindi mwambaza nabasubiza murakoze cyane ariko hari ibintu akomojeho ntarengaho ntakubajije ibi bintu bigitangira inkuru gisohoka cyane cyane ko yaje kurikiranye nuko twababonye umuryango wanyu twabonye muri White House abantu ba Kigali bahungabanye mu gakiya cyane kubera ko iby'urubanza n'amande bazacibwa no kubabona musohotse muri White House hari ukuntu aba hari ikintu ibintu by'ibihuha byitambutswa na Kigali kenshi na kenshi ngo ntibishoboka ngo kuburanya mu president akiri president ngo ntabwo bibaho hagati aho ngaho baravuga bati kugeza ku itariki ya 8 nimba Biden atavanye immunité diplomatique kuri bariya abayobozi bose b'u Rwanda bari muri kiriya kibazo abanyarwanda ntabwo bari basobanukirwa neza ikibazo cya president Paul Kagame kuko nawe mu baregwa arimo aho bagumya kuvuga ngo nta mu president ushobora kuburanishwa akiri president ese ibya immunité hari ikintu mwamubiziho cyane cyane kubwo badusize ko cyangwa bafashe umwanzuro ku rubanza rugomba gukomezamo byabivuga ko Biden atigeze aha ikintu cya immunité cyangwa ubudahangarwa kuri President Paul Kagame n'abariya bafatanyije mu gushimuta bose abagira hari ikintu mwamubiziho kugira ngo abanyarwanda barusheho gusobanukirwa n'ibi bintu biba bitambuka kubera ko tuzi ko Leta ya Kigali ibishyiramo ingufu kugira ngo iyo by'uburari abanyarwanda batumenye bitambuka murakoze mubajije ikibazo cyiza cyane bagombaga rero gusubiza ku itariki ya 8 z'uku kwezi kwa gatanu barashubije bavuga ko bazaza mu rubanza rero ibyerekeranye na immunité icyo tuzi neza nuko kugeza iyi saha aho turi kuvuganira iyo immunité ntabwo iratangwa ariko kandi ku rundi ruhande kabine y'abavoka yafashe ikirego iri specialize mu kurega les états et les chefs d'état no kuvuga ngo bo bazi ibyo bintu byose bya immunité barabizi kandi kindi nubwa mbere mu mateka ya histoire muri histoire mu mateka ya Amerika umuturage wa Amerika ashimutiwe ku butaka bwa Amerika nkuko nabivuze Amerika igomba gutanga isomo kugira ngo nundi muntu ushaka ufite gahunda yo kuzashimuta umuturage wayo abyibagirwe ntabwo rero nk'umuryango dutekereza ko iyo immunité bazayimuha cyangwa bazayihaba undi wese ubwo reka dutegereze turebe ariko ntabwo bishoboka ntabwo ntekereza ko bazayibaha murakoze cyane twongere tugushimiye rwose ibi ni ibisobanuro nteka ko bizanyura abanyarwanda turi kumwe kandi na Febroni Muhongayire Febroni Muhongayire Pravi turabibona rwose ko uri mu badamu rwose bahagurukijwe no kugira ngo mutere inkunga mufate mu mugongo umuryango Rusesabagina n'abandi bose baba bari mwitwayita ntabwo ari intambara nzabita impinduramatwara yo kugira ngo ukuri gushyirwa imbere mw'ibi byose twabonye biba bitambuka ijambo mwatugezaho ni irihe ko mubona rwose mwabikereye uyu munsi kandi abakunzi baradi umwe n'abanyarwanda bose muri rusange baba bakeneye kumenya ibyo muba mutekereza kugira ngo barusheho kugenda basobanukirwa n'ibi byose bitambuka ikintu nshobora kuvuga ni ukubanza kongera kubashimira ko mumpaye ijambo gusa nagira ngo twibukiranye ko hari impamvu nyinshi zituma Paul Rusesabagina ahigwa nkaba nabaza Perezida Eleazar wari umuzi cyane niba izo mpamvu atazivuga wenda nanjye nkaza ngira icyo nongeraho niba binyemereye nkaza kumukurikira cyangwa se mbese twunganirana kuko mu byo mvuga izo mpamvu zirimo
nagira ngo ambanzirize nkuko ankuriye kuko azi nyinshi cyane kuko yari umuntu umuri hafi cyane. Urakoze, urakoze Fibroni Muhungire. Ntabwo nakwemeza cyane ko ko nabanzi Paul Rusesabagina kurusha abandi, ariko mu byukuri ndamuzi kandi nawe aranzi. Muti kubera iki byagenze bita amavu n'amavuko kugira ngo ibintu bigere aho Rusesabagina ashimutwa. Rusesabagina kugera mu mwaka w'1990 yari umuturage w'u Rwanda, yari umukozi ufite za responsabilite mu mahoteli mu Rwanda, yari umuntu rwose nk'uko n'ubundi ari umuntu usanzwe, yari umuntu usanzwe mu mukozi. Nyuma rero yaho genocide ibereye iriya tsemba bwoko ribereye, yaje kugira umutekano muke asohoka mu gihugu, ariko awugira yarerekanye ubutwari bukomeye mu gihe iriya genocide yabaga yatangiye mu kwezi kwa kane mu mwaka w'1994. Yarerekanye ubutwari nk'uko nabivuze ko yakoraga mu mahoteli, yarashinzwe rero yaje gushingwa kuyobora Hotel de Mille Collines. Muri icyo gihe gikomeye cyane abantu bakizaga amaguru amagara yabo bahigwaga bukware, baje guhungira muri iriya hoteli abakingurira imiryango. Benshi benshi, umubare uvugwa neza ni 268. Akora uko ashoboye, akoresha ubwenge bwe, akoresha ubwitonzi bwe, akoresha umutima we wa kimuntu. Abantu bose uko ari 268 baza kurokoka. Icyatangaje nyine ni uko bamaze kurokoka, nyuma yaho leta yagiyeho nshya, leta ya FPR, ntimubonemo umuntu ugomba kugira umutuzo mu gihugu agakomeza kwikorera imirimo ye yakoraga, ahubwo we kimwe n'abandi mu bantu benshi bari basanzwe mu gihugu mu Rwanda akaza kugira umutekano muke, ahitamo rero kwikurira make karenge arahunga ajya mu Bubiligi. Ageze mu Bubiligi nyuma yo genocide, nyuma y'amezi menshi, abanyamakuru benshi bo hirya no hino bihutiye kujya mu gihugu mu Rwanda kujya gutara amakuru, kumenya uko ibintu byagenze, iyo genocide yabaye ite, ayo marorerwa igihugu cyabayemo yatangiye ryari, byagenze gute, intambara yabaye, mbese bagiye ari abanyamakuru bo bagiye gutara amakuru, bagiye gukora za ankete. Mu bantu benshi bahuye nabo haje kuba harimo abantu babaye muri Hotel de Mille Collines bayirokokeyemo, batanga ubuhamya ko bayirokotse kubera ubutwari
bwana Paul Rusesabagina byari bimaze no kumenyekana byaravugwaga nahamya ko atari abarokotse gusa babivuze ubwo abanyamakuru kugira ngo banabashake banababaze nuko bumvaga havugwa ko hari umugabo witwa Paul Rusesabagina wagize ubutwari bukomeye wakijije abantu mu gihe cya Jenoside. Abanyamakuru baragarutse mu Bubiligi mu bihugu by'inaha ngaho bari bavuyemo bishyira hamwe inkuru barayandika ivamo igitabo. Hari umuzungu wiyemeje kwandika icyo gitabo, ndababwira uko cyitwa mu cyongereza. Akanya gato ndabwira titre yacyo. Yitwa icyo gitabo gifite titre yitwa We wish to inform you that tomorrow we will be killed with our children. Icyo gitabo cyaje gusomwa cyane n'abanyamahanga, dore ko cyari cyanditse no mu cyongereza, baza kumenya inkuru y'umugabo Paul Rusesabagina, uko yitwaye muri ibyo bihe bikomeye, uko yabandaraye ku bantu ahungiye muri hoteli ya Mirikurini yayoboraga, ndetse navuga ko bamuhungiyeho abo yabari kwibeshya, akaba yarakoze ibishoboka kugira ngo abantu barokoke. Inkuru rero iza kumenyekana noneho mu mwaka w'2004 haza gusohoka ya filime ishingiye kuri iyo nkuru no kuri icyo gikorwa cya Paul Rusesabagina. Filime mwumvise yitwa Hotel Rwanda, iramenyekana, ni hoteli, ni filime yakinwe n'abakinnyi bakomeye Hollywood, ndetse biza kuzamuviramo guhabwa umudari w'ishimwe, umudari ukomeye cyane wa Amerika, uhabwa abasivile mu mwaka w'2005. Ubwo yari atangiye kumenyekana, atangiye kugira uruvugiro, aravuga ati nyamara hariya muri kiriya gihugu cyanjye navukiyemo, nakuriyemo, nabayemo, hari ibintu bitagenda neza, hari ibintu bimeze nabi, nanjye njya kuvayo nuko hari ibintu bitari bimeze neza. Aravuga ati ubu ngubu rero ubwo mbona hari abantu bashobora kunega amatwi bakanyumva, ngiye kubisobanura. Abwo rero ababonye nyine platforme avugiramo agenda mu Rwanda, asobanura byinshi, ariko atarabikora cyangwa se babona ko agiye gutangira kubikora, ndavuga abategetsi bo mu Rwanda baramwegereye barambwira bati uri intwari rwose, aho kugira ngo ugume iyo mu mahanga uvuge ugiriyo, ngwino tuguhe umurimo wose washaka muri iki gihugu, tuguhe ibyo ushaka byose, uzi dukorane, tuzamure u Rwanda, n'ubundi uri intwari, uzadufasha kugera kuri byinshi, kuzagura igihugu cyazahaye. Ati tuzaguha umwanya wose ushaka uretse uwo kuba perezida wa Repubulika. Arababwira ati mu byo mushaka kumpa byose nta na kimwe nshaka, nta nicyo nkeneye. Icyo nkeneye ni uko navuga ukuri ku bintu biriho, icyo nkeneye ni uko narengera
abantu barengana atubu ndi humanitaire ngomba gukora humanitaire bo babona ntacyo bifashe ibyo byo kuvuga ngo ngwino dukorane bivuyeho baravuga bati uyu nguyu tugiye kumugabaho ibitero tugiye kumucecekesha nibwo bagabye ibitero iwe mu rugo i Buruseli bamenagura inzugi z'amazu z'inzu ariko uko bagiyeyo kandi bagiye inshuro zirenze imwe amahirwe basangaga atari yo n'umuryango we batari muri iyo nzu baravuga bati ibi ntibihagije tugiye kuzamutega mu muhanda tumukoreshe accident y'imodoka murabizi ko bikunze gukorwa mu Rwanda babikoreye abantu benshi bari mu nguwa umucuruzi rwigara Singapore amugongesheje ikamyo Paul Rusesabagina nawe rero mu mihanda y'i Buruseli yo mu Bubiligi baramucunze baragenda mukoresha accident n'imodoka bari barimo umudoka rero norekara cyane we agira amahirwe ayivamo ariko atazi yari mu byukuri yahungabanye yataye ubwenge bamujyana kwa muganga agomba kuba ariyo yakangukiye murabyumva icyo ngicyo kirahita babona ubuzima bwe ntibabuhitanye nawe nta mvune abuvanyemo yindi yo ku mubiri baravuga no kuri no mu bwenge bwe baravuga bati ibi ngibi ntago bihagije bati ahubwo twagombye gushaka izindi mpamvu mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda ubwo ibyo bitero n'izo za akisida byabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu mwaka bibiri n'icyenda baravuga bati tugiye kumurega tugiye kumushakira ibyaha tumurege mu Bubiligi maze yari ya magambo agenda avuga bira biganira agenda atanga ntazongera kubitanga bicecekeye turamurega mu butegetsi bwo mu Bubiligi mu bucamanza hanyuma bazamucecekeje ndetse bazamufungi ibyo barabikora ariko bimfabusa ndetse banagerageje no mu muri Amerika yafitiye uruhushya rwo gutura permanent residence permanente naho bimfabusa barabisuzuma basanga ari ibintu by'ibinyoma bidafite ibimenyetso bidafite preuve mu Rwanda ushobora kubeshyera umuntu nta bimenyetso ufite bagafata bagafunga bakarenga ibyo ni kurenganya barabimenyera ariko ahandi cyane cyane muri ibi bihugu by'inaha ntabwo umuntu ashobora gupfa kubeshyera ngo arakureze nta kimenyetso nta bimenyetso afite agomba kuba afite ibimenyetso bifatika bigaragara byumvikana nuko rero ikirego ibirego byabo byabaye imfabusa ndavuga ibya leta y'u Rwanda byaje kuba imfabusa mu mwaka kugeza mu mwaka nako ku muri uwo mwaka wa 2009 babitangiye urumva bakomeje ubwo gukora ibishoboka kugira ngo baribe uko byagenda ibyo birego bari bamuhuje mu birego byabo bamuhuzaga na FDR bakamuhuza na madame Victoire Ingabire umuhoza bakorana nabo nuko ariko nyine kubera ko babivuze nta bimenyetso nta preuve byaje kuba imfabusa bo bigeze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi nibwo habaye impuzamashyaka hashinzwe impuzamashyaka MRCD
noneho mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani baravuga bati ntabwo dushizwe tugomba kumushakira nanone ibirego kuko icyo gihe muri MRCD harimo ishyaka rifite umutwe wa FLN kandi umutwe wa FLN uza kuzana n'iryo shyaka nyine muri MRCD. Bageze rero mwaka wa 2019 abari bwo bamurega batanga ibirego nanone mu Bubiligi muri Amerika ko ngo afite iyo FLN umutwe wa FLN ko awushyigikiye kwa guha ubufasha nuko nabyo barabisuzuma basanga atari byo rwose na busa ko nta bimenyetso bigaragara nta bimenyetso biriho abamurega Leta y'u Rwanda imurega yitwaza. D'ailleurs Leta y'u Rwanda yaje kuza mu Bubiligi bakora komisiyo Rugatwari, icyo bita komisiyo Rugatwari nyine kugira ngo baranamusaka, ariko Ububiligi bwasuzumye icyo kirego n'ibyo basatse bavanye iwe za ordinateur telefone basanga nta bimenyetso birimo rwose bigaragaza ibyo bamurega. Ubwo rero mu by'ukuri bari bamubuze, bari bamushatse bamubuze, nkeka ko nakose gukeka ibirego bamuregaga nta byari bifashe, baravuga bati ibyo ari byo byose tugomba kugira ikindi dukora. Hari audio mu minsi ishize iherutse kugaruka muri izi nkoranyambaga, mu mbuga nkoranyambaga, iyo audio yari yaratangajwe mu kwezi kwa cyenda 2018 aho bamwe mu bayobozi b'u Rwanda b'ingabo ndetse mu ngabo barimo munyuza bavugaga ko kuba hanze aha ngaha bagomba guhiga abantu uko bakora kugira ngo babagereho, baza kuvuga ko ariko Paul Rusesabagina we yabananiye, bati yaratunaniye, bati ariko tuzakora ibishoboka byose ibyo bintu bizakunde bizashoboka. Iyo audio rwose yaje icyo gihe mu kwezi kwa cyenda kwa 2018, ubu muri iyi minsi ishize yongeye kujya mu mbuga nkoranyambaga abantu barayumvise cyane, ntabwo ari ibanga irazwi. Ubwo rero bakomeje uwo mugambi kuko bari bavuze bati byanga bikunda tuzabigeraho. Babonye rero nta bimenyetso bafite bashobora guha Ububiligi, bashobora guha Amerika, baravuga bati twebwe tugiye kwinyurira iy'ubusamo, nta birego tuzamurega ngo bimufate, ntabyo dufite, tugiye guca iy'ubusamo. Bakoresha rero bya bindi byabo bamenyereye byo gushimuta, bamujyana bunyago, bamujyana bunyago kandi bahereye nk'uko Rusesabagina yabivuze, umukobwa we bahereye bamuvanye muri Amerika ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bagira batya rero bamugeje Dubai, bamutwara i Kigali, bageze i Kigali barabyigamba cyane, baramwerekana baravuga bati rwose ubungubu twamufashe turamwifitiye, bigamba ko rwose bakoze operation nta n'igihugu na kimwe cyashoboraga kuyikora, kwari intwari cyane. Nuko bamujyana mu bucamanza bwabo, bakora ubucamanza bwa nyirabishwa bw'ikinamico nk'uko twabikurikiye twese,
bageraho bamukatiye imyaka 25 y'igifungo bagezaho ndetse aranayijurira ngo bamukatiye mike ubwabo ariko urukiko bajurijemo rwaje kwemeza ko iyo myaka 25 ngo ariyo ikwiriye bamufata nabi nk'uko Lisi yabitubwiye nguko rero mu magambo make byagenze ngizo impamvu niba mwayumvise nyamukuru nuko yari yatangiye nako nuko yavugaga yabikoze yavugaga ibi amahano y'ubutegetsi bubi u Rwanda kandi akaba bivuga ijwi rye rikumvikana akaba rikaba ryumvikana kubera igikorwa yakoze cy'ubutwari muzi kandi ko abayobozi bo mu Rwanda umuyobozi witwa president witwa Kagame nta na rimwe yigeze akunda ko haba undi muntu witwa intwari undi muntu waba waragize ubutwari bwo kukiza abantu muri genocide kandi ngo ari we wahagaritse genocide ubwo rero ibyo avuga byo kuba yarahagaritse genocide ntiyumva ko hari n'undi byavugwaho arana bivuga rwose yarabigaragaje abantu benshi barabizi n'isi yose irabizi ngibyo mu magambo make uko nababwira amavu n'amavuko yaho ishimitwa kugeza ku ishimutwa rye uko byagenze ngira ngo hari uwashaka kunyunganira cyangwa se Francois ufite ibibazo kwambazaho uko nagusubiza murakoze cyane Bwana Eliazar Masinga nkuko nayo natangiye mbivuga turagaruka kuri Febroni Hongayire ikibazo na namubajije ndakeka kikiyuka rwose nuko yifuje kugira ngo ubanze usasire noneho aze kuza asanze amasinde Febroni Hongayire noneho rwose cya kibazo nayo nabajije ngira ngo noneho kivumuzi ugire ibyo dusangize nimukeke ko ari ukwanga kubasubiza cyangwa se ko ari ukubatindira Christina turabana cyane kandi ibibazo rwose by'u Rwanda arabizi nawe bijyanye bisa n'ibi umuvandimwe wacu Paul Rusesabagina arimo namubaza niba hari abandi bantu azi baba barakorewe amabi bityo tukazifatanya n'imiryango yabo kugira ngo twamagana kabi Christina Mukama niba unyumva mbere yuko nanjye ngira icyo nasubiza wadutumiye ntabwo navuga icyo kibazo nakibazaga kuko ibibazo biba mu Rwanda nawe urabizi ya murakoze Febroni nkuko president yarabivuze Masinga twese tumaze kubona impamvu nyinshi cyane nyinshi iriya guverinoma yakomeje yitwaza kugira ngo ibone uko yashyira mu kaga ubuzima bwa Paul Rusesabagina nibyo koko nkanjye ntuye muri Amerika nagiye menya byinshi byinshi biturutse hafi hano nyine yacu kubera ko guverinoma y'u Rwanda nyine yakomeje ishakisha Paul Rusesabagina nk'uko babyivugiye ko bari bamushatse imyaka irenze 10 abo mu Bubiligi mwatubwiye yuko baje kumusaka nk'inshuro zingahe ariko nzi neza ko twese abantu b'inshuti za Paul Rusesabagina twahoraga nyine tugira inama famiye tuti nyamuneka aho mu Bubiligi turabona nta mutekano uhagije uhari mugerageze mugaruke muri Amerika nibura we ku giti cye abe hano kuko hano tuzi ko gupfa kwavogera ntabwo byoroshye
murugo rwego rero baragerageje Kigali yagerageje Paul hano ngona njya nuzuriza ibyo president yavuze bagerageje hari kirego bigeze kumuvugaho kiranasakuza cyane hano mu mujyi wa San Antonio cyo gihe bavuganga ngo Paul Rusesabagina ngo yafashije ngo zira bari iriya muvoma iri mu mashyamba FDL wayihaye amafaranga ngo bafite na preve ya cotisation nibyo ntibamuregaga FBI rero yabyirutseho basanga nta kintu bifashe babona no kumubeshyera ariko ikigari bwo ngo bari bategereje yuko yazagaruka ino hano iwe muri Amerika yagera ku kibuga cy'indege agatabwa muri yombi mbese kubera ko muzi neza ko FDL iri ku rutonde rw'abateroriste kuri mariste y'Abanyamerika nicyo bifuzaga ariko hano nuko twakomeje tubivuga hano ni etat de droit ni igihugu kigendera ku mategeko amategeko hano arusha amabuye kuremera ntabwo bapfa kuyavogera nk'ibindi bihugu byose bishakiye ntabwo Amerika yari gupfa gukangura avuga ngo ngiramuta muri yombi ngo kugira ngo ahubwo baperereza mbere basanga ibintu ari byo kubeshya bakabyihorera ibyo rero barabigerageje ariko ntabwo ari kuri Paul wenyine indi mpamvu nakongeraho ku byo president yavuze avuga yuko nyine yakomeje avugira abantu yakomeje yitanga yahereye mu by'ukuntu yakijije abantu muri Mirkorine mu gihe cya genocide yo mu gihugu cyayo yabaye mu gihugu cyacu ariko nayo mbabwire Paul ntabwo uvunye bwe n'ubutabazi bwe bwahereye mu gihugu cy'u Rwanda hano ntuye muri Amerika nzi ingero nyinshi z'abantu benshi Kigali yagiye ishaka guhohotera Paul Rusesabagina kwitambika akabarengera ari mu kubashakira abaroya ari mu kubagira inama no kubimana icyo rero nacyo Kigali yarakimwangiye cyane nzi ingero nyinshi ntabwo ndi buzivuge kuko banyirazo batampaye ubusa rwo kuzivuga ariko nzi abantu benshi Kigali ashaka dinapa via Canada yohereza bari abapolisi ba Interpol ngo mujye muri etazi mufate uyu mugire gutya ariko FBI yamara kumenya ikihaniza Canada kuzongera gutumwa n'u Rwanda kuza kuvogera igihugu cya Amerika hari ngero rwose nk'eshatu nzi FBI yabwiye abapolisi ba Canada iti abasitizeni bacu ni abacu ntabwo babarizwa muri Canada babarizwa muri Amerika ni gute guverinoma y'u Rwanda ijya kurega umuntu ngo yakoze iki mu Rwanda ari umusitizeni wa Amerika ari impunzi yahungiye hano tukayihungiro mwarangiza mukajya kuzana Interpol yo muri Canada ese twebwe ntibabitwibwira ku giti cyacu kugira ngo turebe niba uwo musitizeni twaramuhaye ubwenegihugu kuko atanabikwiriye izo ngero zabayeho kandi barahatsindiwe kuko abo bashatse gufata bababeshyira banyuze kuri Interpol ya Canada ntabwo byashobotse hari n'abandi benshi ntarondora amazina bagiye bahimbira amadosiye nk'uko nyine president yavuze ati iyo babonye umuntu azamuye umutwe bumva bamufatisha gusa cyangwa se bakamushinza ibya genocide n'ibindi bitwaza ariko ibyo Paul yabihirimbanyemo rero afasha abanyarwanda bari hanze b'impunzi kubungabunga umutekano wabo no kuba bagira ubuvugizi aho babatuye hose anyujije muri connaissance yari afite yabwo rero ntarondogoye muzi neza ko nyine Amerika yo ikundana n'u Rwanda ibihugu by'inshuti kandi ni byiza tugomba gushima uwo mubano ariko uwo mubano bagomba kuwukoresha neza ku buryo nyine batawugira nk'aho ari igihugu cyo muri Afurika bari inshuti ngo bajye bahererekanya abantu bashaka kwifatira gusa bidakurikije amategeko ibyo hano ntabwo babyemera muzi neza ko hari benshi bagiye Amerika yahaye u Rwanda kugira ngo bajye kuburani amadosiye yabo adasobanutse bitavuga yuko abo bantu ari abanyabyaha kuko harimo n'abageze mu Rwanda bakababere kandi bari bafashwe hano ariko Amerika nyine nk'igihugu d'etat de droit irabatanga kugira ngo baburane utsinze atsinde utsindwa atsindwe birumvikana ariko rero nko kuri kazi ya Paul Rusesabagina nyine niho habereye icyo nakwita drama cyangwa scandal cyangwa ikintu gikabije kirengeje ukwemera muri iki kinyejana turimo kubona uwo Paul Rusesabagina tuvuga ko yagiye avugira abandi uwo Paul Rusesabagina tuvuga ko yari afite
kontakte nyinshi z'abantu bakomeye ari abantu yari abaki bose agashobora gufasha bene wabo b'impunzi kudahohoterwa none umunsi umwe wabonye ukuntu byo wamubeshyeho byose ubirigi bwa musatsi n'ibwanye cyo musangana ngo mutange America yakoze investigation ku bintu byose bamureze isanga ntacyo bifata umunsi umwe baradesida bati tugomba kumwiba baramukira rero ni icyaha gikomeye cyane cy'indengakamere muri iki kinyejana turimo kuza ku gutera umuntu nyine ku butaka bwa Amerika ukamujyana ahandi hantu ni ukuvuga usuzuguye icyo gihugu kandi gusuzugura igihugu cy'inshuti wita inshuti urumva ntabwo bijyana nibabikosore rero none nibafitanye ubushuti nabo bajye ku kigero cya demokarasi nk'uko muri Amerika tuyifite ya ikindi navuga nuko mbese Paul amaze kugenda nako yaratarageda da yaragihari ahubwo hari abantu baramaze gupfa muri South Africa bishwe n'iriya regime y'Kigali nibuka ko hari urwandiko rwasotse muri State Department byaranavuzwe cyane nuko nabuze inyandiko ngombe nayibohereza muyirebe America ari hanije igihugu cy'u Rwanda iravuga iti muramenye ni muramuka muje ku butaka bwa Amerika kwica impunzi muzatubona iyo nyandiko rwose rahari yasohowe na State Department biravugwa mu binyamakuru cyane Amerika yareruye ibwira u Rwanda ko yo izarengera impunzi zayo kuko hari hamaze kugaragara impfu nyinshi z'abantu b'impunzi baguye muri South Africa ubwo ruko kubihaniza na bagize ngo wenda ni imikino cyangwa ko bari inshuti bati tuzibe mwumwe kandi Amerika yavuze iti ntabwo bo bijye batekereza ko bagira n'ubaka idinapa bumvaga baza kubica nk'uko bajya kwicariya muri Afurika mu gihugu cyose bashatse abanyamerika bavuga ati twe turi protective cyane ku bantu bacu uwahungiye iwacu ni umukoraho muzatubona ibyo bintu rero bavuniye hagati mu ryinyo baraza biba police sabagina ariko urabyumva yuko nyine ni scandale nk'uko nabivuze bagombye gushyira amaguru hasi bakumvikana n'ibindi bihugu bakazamura diplomasi yabo niriyambura igihugu cy'inshuti nk'icyo bakundaga ngo barimo baranga kurekura umuntu bafatiye ubusa n'icyo nakongeraho nta kindi murakoze narangije noneho rero sinzi niba mwamuruhusa ngasubiza wejambo ni rya murakoze murakoze nari ndi kuri mute mvuze nti finally noneho nizere ko umwanya nuwawe rwose ndumva wabisasiye bihagije ubwo mwisanzure rwose ndabaza gusaba imbabazi hano ibyuma bishobora kwikata hatangiye imvura nyinshi y'umurindi irimo n'inkuba orange donc nibiramuka byikase mumenye ko ari zo mpamvu dukomeze rero tubwira abatwumva impamvu twateranye turi komite ishyigikiye Paul Rusesabagina mwumvise impamvu nyinshi zinyuranye sinze subiramo zatumye ashimutwa agakorerwa icarubozo na nubu tukaba tugitegereje ko ava muri ariya menyo ya rubamba nde niko mbita ni ba rubamba impamvu zitajya zivugwa cyane hano munyumve neza abaduteze amatwi ntabwo mpamagarira abantu ngo bangane babinyujije mu moko ariko icyo navuga nge ndibaza niba Paul atazira ko ari umuhutu wize ibyo ndabivuga mbihereye kuki mbifitiye gihamya mfite yewe n'inyandiko abayoboke ba FPR biyandikiye bavuga ngo il faut faire la traque aux intellectuels hutu kugeza ubwo bajya naho abo bakeka ko ari abahutu cyangwa se bazi neza ko ari abahutu gutanga nkaho bakora bakagenda bakahajugunyanga impapuro byanditseho ibyo bintu nk'ibyo ngo tugomba gukora ngo bagomba gukora track aux intellectuels hutu bazita ngo ni abanazi
bishatse kuvuga iki rero ni ukuvuga ko iyo uri umuhutu ariko byaragaragaye ko atari abahutu gusa bahigwa tubigarure ku munyarwanda muri rusange iyo uri umunyarwanda cyangwa ukaba n'umunyamahanga ushaka kugaragaza ukuri cyangwa se ushaka kwerekana ko ufitiye akamaro abandi banyarwanda cyangwa se ikiremwa muntu gusa ntabwo nabigarukaho Perezida Eleazar Marasinga yabivuze ko FPR n'abayobozi bayo bashaka kwambara ikamba ndabishyira entre guillemets bashaka kwambara ikamba ry'uko ari bo barokoye u Rwanda ngo baruvanye mu cyobo icyo baba bagamije ni iki unavuye mu moko kuko nyuma yaho twabonye ibyakorewe gakurazo ni ukuvuga ko ngo barashaka kwica les intellectuels abo bita ngo ni abanyabwenge hano abatwumva mwumve ko jyewe ntatekereza nkabo kuko buri muntu wese burya abaza ubwenge umubeshejeho kugeza icyo gihe ariko mu mitekerereze ya FPR n'abayoboye umuntu mwarimu wari ufite igikundiro afite n'ubumenyi afasha abantu uwo ni umunyabwenge ugomba kurimbuka mwarabibonye ukuntu abarimo bahise bababwira bati mugomba kwigisha mu Cyongereza niba mutigije mu Cyongereza kure ubwo baba barabapyatuye babavanye kuko kujya kwiga icyongereza ukaza ukacyigisha ibyo ntibishoboka ni nko kukubwira ngo vanamo akawe karenge mwabonye ibyakorewe gakurazo baca umutwe kiliziya barasibanganya harimo abahutu n'abatutsi ariko kuko bazi ko kiliziya abagize kiliziya mbese bayobora ni abantu bayobora abandi haba mu bikorwa bakora no mu byo bigisha hanyuma urundi rugero natanga rukaba ari rwo rwanyuma nkagaruka ku muvandimwe wacu n'inshuti y'Porosesa Bagina natanga urugero rw'abaganga abaganga muzi ko ari abantu biga gukiza ariko mwarabibonye mwarabyumvise tuvuge nibutare abaganga bakoraga muri serivisi ya ginekoloji boss nta n'umuvuyemo utarafunzwe bamukurikije ibinyoma by'ibyaha no mu yandi ma serivisi ndavuga ibutare kuko niho mvuka ni naho nzi abantu benshi muri ibyo bitaro nzima abantu benshi nzima abaganga benshi babakoreye icyo Paul Kagame yise urusyo kandi bwa urusyo gusa babakoreje urusyo none umuntu akibaza tese abo bita les intellectuels abenshi barimo abahutu kandi n'ababahiga bakabyiyandikira ko kufashe nk'abantu b'abaganga wavuga ko umuganga yize guhotora ese abaye umwe da akabavamo akaba ruhotozi abaganga bose bize guhotora ibyo ni ibibazo banyarwanda banyarwandakazi nabumva ikinyarwanda mwari mukwiye kwibaza ukareba abapadiri n'ababikira bageretseho urwo rutyo uhose koko kuhava mu mwowe ndagakorisha no abo bose bakoze ishyano ubwo rero tugaruke kuri Paul Rusesa Bagina navuze ko no mu byashobora kubazira yabari uko ari umuhutu ushaka kugira abandi inama ni umuhutu koko ufite ubwenge ufite agatara kamurikira abandi icyo rero ubwo rero numwe muri izo ntititwa niko twavuga zihigwa kandi n'abamuhiga bakaba bashaka uburyo bo berekana ko bamuhize ko yakoze ishyano kandi aribo barimo gukora ishyano bagenda gicuri bacurika ibintu nagira ngo ibyo bintu tubyumve aho nkomeza gushimangira yuko bahiga abantu bazi ubwenge mwumvise uwitwa sinjye amenya n'amazina yabo ari kubanza ngo ari kabarere ntasoni
Hasoni musaza muzima umuntu ukuriye abari mu Rwanda abeshi arabaruta mu myaka akavuga ngo izo ngirwa ntore zabo ngo zizaje zijya guhiga ariko umuntu koko agira n'ishyari akagira umujinya yuko abonye undi muntu ateye imbere ngo bazaje guhiga ibyo bibondo ngo biragenda ngo ibyo bibondo ngo bikiga ngo ugasanga ngo niba mutuye mungu ugasanga niba hakiza imana ngo abo bantu kuko ngo ari amazina y'amahutu da na amazina y'amahutu muranyumve sinshaka gukongera guhamagara kwicana binyuze mu bwoko gusa birumvikana ko uwo muntu ushaka guhiga umwana wahunze ingoma mbi ingoma mpotozi noneho agashaka gukurikira abayihunze kugira ngo ababuze uburyo mbese abace mu mizi ngo nuko ngo bigiriye amahirwe yo kumva ibyo babigisha ngo noneho ngo bakabona akazi ibyo ni ibintu tubyamagane rero tubyamagane tuvuye mu mizi twishakemo ingufu kubera ko ibyo bintu bakora n'agahomamunwa bigomba kurekera ubwo rero ariko madamu Hongayire parame aho hantu ubaye nk'uzamura ibintu bingeze ahantu nsubiza inyuma gake ndifuza ko tutahasimbuka kuko hari ikintu uzamuyemo kandi gikomeye tutapfa gusisibiranya ngo dutambuke tutakivuzeho uvuze nko ku muntu kabarebe kabare nk'uko dusanzwe tubizi ni umujyanama mu by'umutekano wa Paul Kagame kuba yarabwiye urubyiruko rw'abacikacumi ngo bagomba guhaguruka bakajya guhiga abana b'abahutu ngo bari hanze muri za sadike n'i Burayi ngo barimo baraca ngo za PhD na masters ngo bagomba kubahiga bakabica bakabahungeta bakabatesha umutwe ku buryo nabo badashoboye kugira icyo bakoraho ngo bazata umutwe ntibagire icyo bazigezaho ibyo twabibonye abibwira urubyiruko rw'abacikacumi ariko nk'uko twabibonaga baba rwa rubyiruko rwabaye nk'urutunguwe bumva irimo gusohoka mu kanwa kiwe ejo bundi twongeye kumva kabarebe n'ubundi noneho arimo gutuka rwa rubyiruko ngo rwabaye ibigwari ngo rwabatanye urugamba ngo babahamagariye kuza ku rugamba ariko ngo urubyiruko rwose ngo rwanze kubyitabira nagira ngo iki kintu gitsindagireho cyane kubera ko bigaragara ko ibyo kabarebe yasabye urubyiruko yagarutse nanone arimo kurira rwose yikunenga akasasa imigeri hasi ati urubyiruko mwadutanye urugamba kandi kuko nimugereka banamureke gusaba abantu kujya kwica no guhungeta urundi rubyiruko ngo nuko rutarimo moko yawe cyangwa rwiga cyane kubarusha njye nkeka ko ari n'ahandi bagarutseho ku bijyanye n'uburezi bo bashaka kugira ngo abana babo babatware kujya kwiga mu mashuri akomeye hanze noneho ba bandi bacu babe bandi bazabona za nine aho abana barangiza nta ireme ry'uburezi bafite bakazaba abagaragu cyangwa abacakara ba bandi babo bohereje muri za Harvard kujya kwiga bigaragara ko igihe bazagaruka ku isoko ry'umurimo ntabwo umwana wize nine azajya gupingana n'umwana wa kabarebe cyangwa wa Mubaraka muganga ku mwanya runaka ku standard z'uburezi bazaba bafite biba bitandukanye kari agaciyemo kugira ngo icyo kintu gitsindagire rwose yego murakoze nagaciyemo koko ariko kari gakwiye njyewe ntabwo nshaka kuvuga amagambo menshi ubwira umwumva ntahogora gusa icyo nagira ngo nongereho ni ugushima cyane byimazeyo umuryango wa Paul Rusesabagina uyu muryango wakoze uko ushoboye ukishakamo imbaraga ugashaka n'uburyo bwo gutanga ikirego yemwe navuga ko ari igikorwa gihanitse ndetse cy'intangarugero muti kubera iki kubera ko hari abantu benshi mwihanganiriye imirabyo niba murimo kwibona hari abantu benshi banuganuga FPR n'abayobozi ikohereza izo ngirwa ntore iryo jambo bararyishe mani ihora ariko urwo rubyiruko maze kuvuga rwanga amabi
ruzasubiza agaciro izo ntore intore ijambo intore reka ngaruke batanandangaza kubona umuryango wishakamo imbaraga ugakora iki gikorwa nta muntu utakizi abantu twumva twese za media twamenye ko iki kirego cyatanzwe kandi ko cyakiriwe na Kigali itegereje kuburana yarabyivugiye bishatse kuvuga rero ngo niba tugishimye nuko ari ntangarugero kandi cyagombye guhamagarira n'abandi bose banugwanugwa bumva babahwihisaho ibintu kuko iyo batangiye kukuvugavuga igikurikiye baragenda mu Rwanda bakagushakira abantu baha amafaranga cyane cyane birezi Butare rero birezi Butare hari n'umuntu witwa Matata Yosefu wabikoze ubushakashatsi asanga ngo ibutare hari akagroupe bitare delateur kuva mu myaka ya 96 izo komite zashyizweho ngo zo kubeshyera abantu bakabaha amafaranga ntimutinye rero muhaguruke mutanga ibirego kuko buri muntu wese afite uburenganzira bwo kwitabaza amategeko kandi gihe cyose umuntu agiye kubunda munsi igitanda ngo ngo ninjya ngo ninjya ngo kurega se ngo buriya ngo bizatumanga ubukanango bwa FPR ngo bukomera ngo noneho ngo baza noneho ngo bantoze icumi oya ibyo ntibishoboka tanga ikirego hanyuma ubundi ushaka abantu bagushyigikira kandi umuntu wese ashobora kwibonamo ingufu zituma igihe cyose uzi kuri mukuri tanga ikirego nkaba nongeye gushima rero umuryango wa Paul Rusesabagina kuko muri aka kaga nubwo ari igikorwa cy'umuntu uri mu kaga ariko ni igikorwa ntangarugero abantu bose niko bari bakwiye kubigenza niyo mpamvu rero ko murabizi urubanza ntirujya ruba ruto burya kujya mu runkiko n'urubanza twari dukwiye twese kubera izo mpamvu zose twavuze gutera inkunga umuryango wa Paul Rusesabagina ku buryo bwose bushobotse kugira ngo mu by'ukuri iki kirego kizabone igisubizo cyo kwihaniza no guhana abamugiriye nabi. Nge ndumva nta kindi kintu usaba nuko atugarukira kandi iki kirego kikazahama abakoze amabi bakihanizwa kandi bakanahana. Nabyo by'intangarugero. Nge ndumva nta kindi kintu nakongeraho abazumva iki kiganiro cyangwa se n'abarimo bacyumva bashobora gutanga za komanteri byazadufasha wenda kubashakira nk'ibindi bimenyetso bijyanye n'ibyo twavuze no kubasobanurira impamvu twahagurutse kugira ngo dufashe umuryango. Murakoze rero kuba namwe mwadutumiye. Murakoze cyane Febroni Mpongayire. Nibyo agaciro rwose ibisobanuro mudusangije ndakeka ko biri buze kugira abanyarwanda hari icyo bari buze kuvanamo mu by'ukuri rero twa dufite n'indi ngingo nayo nifuje ko tuza kuganiraho ikaba ari ingingo yari ifite insanganyamatsiko ivuga ngo ni uruhe ruhare rw'umwari n'umutegarugori n'izi mpindura matwara twifuza cyane cyane ko twakomeje kubona ko mumbabarire gatse ndabona perezida Eliazar Marasinga afite ikintu ashaka kongera mbere ko dukomeza ku ngingo ya kabiri muri kuri minute ariko jambo ni ryanye. Urakoze muvandimwe François Mutemungu. Na kantu rwose gato ngira ngo nongere ku ku byo Fiona Nyamuhungayira amaze kuvuga bijyanye cyane cyane n'inkunga ikwiye guterwa umuryango wa Paul Rusesabagina.
mu buryo bwo gutera inkunga buri wese yayitanga uko abishoboye hari inkunga y'ibitekerezo hari inkunga yo gufasha komite kwandika kuko turanandika hari inkunga ya mikoro y'amafaranga ubushobozi bw'amafaranga ariko hari n'inkunga yo kugaragara yo kugaragaza ibimenyetso no gusaba ko Paul Rusesabagina arekurwa hari umupira ubungubu bakoze umupira wanditseho Free Rusesabagina gisi ndawubona iyo nza kuba wari wangezeho ubu rwose nari kuba nkwambaye muri iki kiganiro nambaye Free Nuriya niwo hari undi mushyashya wasohotse vuba aha ngaha ikimenyetso cyose gisaba ko Rusesabagina afungurwa dukwiye kucyitwaza aho dushobora kucyitwaza hose ndetse no mu myigaragambyo nayo numva ko izajya ibaho kandi noneho Paul Rusesabagina buriya ahagarariye abandi Banyarwanda benshi barimo bashyizwe mu kaga n'ubutegetsi ku Rwanda ubutegetsi bwa FPR iyo tumvuga Paul Rusesabagina tuba tubona bagenzi be nabo bari mu gihome bari mu buroko baziritswe amaboko n'amaguru bari abanyamakuru bariya abarwanashyaka abandi mashyaka ya politike bariya ba abo muri societe civile bariya bose bamagana ubugome n'ubugizi bwa nabi bwa leta ya FPR nabo rero ntitugomba kubibagirwa ikiganiro cyari gishingiye ku rubanza rwa Paul Rusesabagina ariko ntikigomba kutwibagiza bariya bose nabo bari muri kondisiyo nk'izo Rusesabagina arimo dukore rero bishoboka byose nk'uko Madame Fiboroniya Mungayire amaze kubitubwira nagira gusa ngo nongere wako gakirigishwa kanjye François mbabarire kuba naguciye mu ijambo ijambo subira n'ijambo ryawe murakoze cyane Eliazar Marasinga nibyo ni mu gihe buriya tuba tujya ngo twungurane ibitekerezo kandi abanyarwanda baze kugira ibyo bisobanuriramo kuzuzanya mu bitekerezo burya ni ngombwa niyo mpamvu tuba twabitabaje tukagira pano nk'ingi kugira ngo haze kubamo ibitekerezo bitandukanye noneho twakomezamo muri ya ngingo ya kabiri cyane cyane nayo uragaruka n'ubundi ntahitaniye n'iya mbere ariko noneho tuza twibanda ku mwanya w'umutegarugori mu impinduramatwara turimo cyane cyane ko twabibonye ko abadamu bafite ubushobozi kandi bafite n'ubushake mu impinduramatwara turimo twarabibonye byarigaragaje cyane rwose duhere ku muryango wa Paul Rusesabagina duhora dushima umudamu we ari abakobwa be rwose aka kanya turabizi ko Kagame afite yafunguye ambasade zitabarika aho kugira ngo afungure amashuri n'amavuriro bihagije arushaho gufungura izo ambasade ngo arebe ko rwose ya trackinga cyangwa yakwirukanka kwabo bose baba bamubwira ibitagenda ariko twabonye yuko bishoboka ko abana bakobwa nka babiri bajya hariya rwose diplomasi ya Kagame bakayihindura zero nshaka kutwereka ko abo bana bakobwa ntabwo baba babyikoresha inyuma hari abamama baba barabareze neza barabahaye ubwo burere buzamo n'ubutwari aribyo tujya dukunda kuvuga tuti nta mpinduramatwara yagerwaho abadamu batabigizemo uruhare kuko bajya bavuga ngo inyuma y'umugabo w'intwari burya hari umugore wabimufashije mu watumye abigeraho nkaba nazi kwifuza natangira rwose mbaza
mama Christine Mukama ndabivuga kubera yuko muzi ko afite inararibonye afite inararibonye n'ibi bintu tubamo nagira ngo mubaze nti nizihe mbaraga ni iki yasaba abadamu n'abana b'abakobwa kugira ngo babone ko uru rugamba turimo rutureba kwese kandi umwari n'umutegarugori bigaragara ko rwose babifitemo uruhare kandi bafitemo ubushake ku buryo tuza no kubona ko na Kigali ubwayo yatunguwe no kubona ko aho yategeye cyane cyane ku bagabo byagiye biborohera cyane ariko bigeze ku badamu babereka ko abadamu bashoboye kandi ni mu gihe birigaragaza turayibona twese. Madamu Christine ndabona asa n'ufite ikibazo cy'ibyuma. Ndakubona. Wari wanyihishe cyangwa ikibazo cyanjye sinamwacyumvise neza. Nacyumvise. Ijambo ni iryanyu rwose, turakuzi neza, twari gukurikiranye ibitekerezo by'Abanyarwanda babyakira neza cyane rwose ku bushishozi n'ubuhanga biba birimo. Nkaba nifuza ko rwose wagira icyo ubwira abari n'abategarugori kubera ko tubona ko muri rugamba turimo bagaragaje ubushobozi bigaragara ko rwose ko uko bizagenda kose umwanya n'umutegarugori nta terambere ntacyo tuzageraho batabigizemo uruhare. Ya François, murakoze cyane. Reka ni ukuri dufata akanya dushime buriya ibintu byose bitangirwa no gushima. Kadushime abari n'abategarugori bahagurutse muri iki gihe twabonye benshi urugero rw'ibanze rukomeye ni aba bana bato twareze ba Karine ba Fiette ba Diane Rwigara n'abandi n'abamama babari iruhande such as uyu muvandimwe wacu witabye Imana Esperance ba Ingabire bagatwiringiye Imana ni benshi bamaze kuba benshi ariko muri iki gihe ho byarushijeho kuba byiza no kuba benshi kuko noneho barasobanukiwe kandi koko baranajijutse benshi bashoboye kubona amashuri yahagije hanze aho tugenda dutembera mu bihugu abana bakiga natwe tukiga nubwo dushaje. Ni ibintu byiza rero bigaragaza yuko nta gihugu gishobora gutera imbere nk'uko twiye kubiganira rimwe umumama batamuteje imbere mu burere ki edike ni femme edike tuti ni societe ariko ki edike nom is just a salon wa hari education umwari cyangwa umutegarugori ukabihaye tuti ni societe kora kwa babyaye arabafasha mu rugo burere nawe yahawe akifuza ko abugeraho ndetse bakabukuba n'inshuro eshatu eshanu. Nibyo rero turi kubona ubu ngubu biri kuba ku gihugu cyacu cy'u Rwanda abagiye rwose numva ndi proud nishimye kubera aba bari n'abategarugori bahagurutse. As a matter of the fact ni panel turimo urabona ko soutien for Paul harimo abagore benshi dufite muri asinga presentation orari kwa abagore turi batatu kandi nta tubuza kuvuga tumugira inama nubwo ari perezida wacu natwe akatugira izindi ariko abagore tukaba duhari nyine. Nabwira rero abari n'abategarugori b'Abanyarwanda kazi dukomereza aho impinduka iwacu igomba kuza turimo kandi tubishyiraho umutima abana bacu bazagira umutima mwiza biterwa n'ibyo tubabwira. Icyo nashaka kuvuga ni ukugira ngo twihatire kuzajya tubwira abana yuko biriya bintu byatubaye hari amahano biriya bintu bya jenoside ni amahano ngira ngo muyumva ku banazi gusa ntahandi hano muyumva abanazi nibo bakoze ibintu bimeze kuriya. Tukavuga rero tuti twebwe abana bacu tukababwira ko abanyarwanda ntabwo turi abanazi abanyarwanda turi imfura twarezwe neza twarezwe mutima wo gukunda no gukundana gucumbikira abantu guhana abageni guhana inka wa muco mwiza nyine twadufite mu gitaramo cya buri munsi w'ikinyarwanda tukomeze mu bana bacu aho twa turi hose haba mu Rwanda haba mu mahanga. Icyo kintu satani yatuzanyemo ngo duhicyasha ntabwo ari ukubera ko yari twishimiye abantu barambaje ngo se Kristi ngo ni ukubera iki ngo mu Rwanda
ngo abagaturika ngo mwari ngo 90 kwijana 80 nabangahe abemera Imana abemera Yesu Kristo ushize mu gona ba protesta mukamwariza 90 nakangahe kwijana ngo ariko ngo mwarangiza ngo mukicana cyo ni kibazo abantu bakomeje kumbaza cyane noneho nange narabasubije nti ndavuga nti ntago satani ishobora gutera umuntu uyikorera uyikorera ntago imurwanya ahubwo irwanya umuntu ibona afite ibintu bikomeye indangagaciro zikomeye mu mutima we uwo ngo ni wa satani avuga ati hari ahubatse ubwami bw'Imana ngo be materengende mbusenye noneho rero satani akagaba ibitero uko Imana tuyakira niko na satani za kudutera ntago mu by'ukuri Rwanda bira byatubahera uko turi abantu babi le peuple parmi le peuple africain je vous assure nababwira by'ukuri ko abanyarwanda umuco wacu na twagenza amahanga tujya tuzera hirya no hino umuco wacu nasanze ukomeye cyane kandi nawe kunze kurenza kurushaho nsotse hanze kurenza nkirimo imbere kuri abanyarwanda twakundanaga tugacumbikirana tukahana inka tugagira ibitaramo nta yindi mico banza ngiye hari kongiyes ndabuze nagarutse ya ntandi hantu nabibonye nabibonye iwacu noneho nza gushyira ibitekerezo muri abantu z'impamvu buratwira byatubayeho ntagaruko turi babi ahubwo nuko satani yabonaga dushobora gushyikira ijuru kureza n'abandi bantu bose babaye kuri iyi si muri komite zose ravuga ati hareka matere bicane bashwanyaguzanye noneho bazongere batangire bundi bushya ye nagira ngo nompa abanyarwanda ikizere ko hari n'abantu bajye bambwira bati Kigali hameze nabi mu Rwanda mwifuza nta ruhari nababwiye ko rurahari rwose rurahari mu mitima ya benshi urwo rukundo urwo rugwiro ko gusabana ibyo bintu byose by'indangagaciro twadufite biturimo twebwe twahunze tukajya hanze birimo mu bantu bari mu imbere bakomeje gucekekeshwa ariko barabifite nta muntu utabinyotewe nta muntu abatavite nibo bake kandi rero imbuto mbi ntituzareka ituganza cyane cyane ubu ndavuga bari n'abategarugori kuko abamama nitwe mutima w'urugo tugira impuhwe tugira urukundo twifuza amahoro turabatanga amahoro tibaramucyura buhoro nkaba rero rwose mvuga nti banyarwanda kazi ntimukuka umutima ngo twaricanye byararangiye oya ntabwo byarangiye n'Imana bikira baratunikira ikibo yavuze ko bitazarangira ahubwo izo mbuto afite mu bantu niyo baba bake ariko mumenye ko ikibi kizatsindwa ikiza kigatsinda byanze bikunze dukomeze rero urugamba nk'abari n'abategarugori duharanira icyiza urengana wese tumujye inyuma nkuko mwari mumaze kubivuga mwavuze muti iyo tuvuze Paul Rusesabagina ntabwo abantu benshi bavuga ngo twise soutien for Paul ni soutien for Paul ariko zitukwamwo nkuru niba twarahagutse kuvuga ngo ni soutien for Paul ntimugiye ngo ni Paul wenyine duhagarariye ahubwo turashaka ko Paul Rusesabagina aba icon y'umuntu warenganijwe ku buryo bw'akarorero wa muntu we wakijije abantu 1200 ariko igihugu kikamwitura ku umunyururu noneho rero niba arabaye akarorero abarengana bose turabashyira muri packet nawe ndavuga bakarasira bakizito bishwe baidamange n'abandi bose turi kuvuga amazina Paul abe icon y'abantu barenganye dukomeze duharanira uburenganzira bwa bene wacu bafungiye ubusa dukomeze duhaguruke nk'abari n'abategarugori uwo bazafunga ejo hazavuka undi Ingabire yarafunzwe arafungurwa havuga baidamange. Baidamange barafungwa hari abandi baidamange bari hari mu Rwanda. Natwe hanze turavuga. Niducika intege rero n'ukuri dukomeza turwana urugamba rwiza Imana iri ku ruhande rwacu kandi tuzatsinda kuko dufite urukundo, dufite ubumuntu. Turifuriza igihugu cyacu byiza. Ntabwo twifuza ko agatsiko gato cyane kagizwe n'abantu tutazi umubare ariko bake cyane ko ariko kadomina ibintu by'ibirohwa kari gukwiza mu banyarwanda bijya kumera nka kure nuko n'ubukatolika abakatolika ndo wazi ibyo bintu uko bigira baravu zifatima ati Russia at will spread is error mutareba neza ngo musenge nukuva ngo ntabwo isi cyo bakwemera ko Uburusiya bwa spreading errors zabwo nibishoboka tugomba gusenga no guhaguruka tukabigwa na no mu Rwanda rero ntishakwemera ko agatsiko k'abantu babarwa ku mutwe y'intoki ba spreading bakarandura umuco wa kinyarwanda umuco wo gukundana umuco wo gushyingirana umuco wo
tarama muco guhana inka muco w'ukundo bakatuzana ibintu by'ibirohwa ngo nitwasame tubimire nago tuzabyemera ni ntambara y'ikiri n'ikiza muri kurwana bari n'abategarugori mu nyuva abanyarwanda kazaho muri uwo mwese muhaguruke idini usengeramo ryose ukomeze urusengeremo idini siryo rizatujyana mu bwami bw'ijuru tuzajyanwamo n'ukwemera ukwemera dufite kandi ikindi nagira ngo mbabwire bari n'abategarugori nuko aho ukwemera kuri ubwoba burasohoka niho na yaho suze François kutinya mbaje gutwara dufite buvaye nta handi hantu buva nta mbunda dufite ntambaraga dufite ngira ngo murabona ko turi abamama bashaje bamwe n'abakobwa bacu bakari abana bavutse ejo bu ntambaraga turi kurata nta masasu ariko turata imbaraga z'ukwemera n'urukundo izo mbaraga z'ukwemera dufite izo mbaraga z'urukundo dufite zisohore ubwo bwoba dufite ngo turi utinyagatsiko nk'ibyo Febrone yavugaga ati abantu batavuga karengane kababayeho ngo nukubera yuko ngo rwarapf ngo noneho yabasarana ngo yabica yakucyano bafite mu Rwanda n'ibiki musohoke muri icyo gikonoshwa cy'ubwoba mugira ukwemera guhamye idini usengera muri sengera mushikamye urwanya ikibi uhaguruke nk'umubyeyi ufite urukundo rwuzuye urwanire urukundo rw'u Rwanda igihugu tuvukamo cy'abasokuruza bacu urwanire abantu bacu bahora bapfa buri munsi bari bose dufite icyo dupfana baba abahutu baba abatutsi baba abatwa bose nta n'umwe tudafitemo icyo duhuriyeho cyangwa twigeze guhuriraho duhaguruke rero turwanye ikibi tuzatsinda n'ukuri ndabarahiye amen murakoze Christine Mukama nagaruka kuri liste y'abagina ndabona Eliazari kinashaka kongeraho ijambo ni ryanyu bwana Eliazari urakoze François nubundi nakantu gato Christine abuze ikintu nge ntari naratekereje anyeretse ko cyangwa se twese atweretse ko ka comité de soutien abayikuriye turi bane ndetse hari n'undi wa gatanu tari hano ariko anyeretse ko dufite ibiro ya comité de crédit ifite comité de soutien ya Paul Sesabagina ifite ubuziranenge buruta ubw'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yuzuyemo abagore ngo 64 n'abana cyangwa n'abatanu ku ijana ariko bakaba batagira ijambo icyo kintu nabone naragitekereje Christine rero urakoze rwose urangirije ku kintu cyo kuvuga uti abantu bashira ubwoba nibyo abantu bave mu bwoba twibukiranije ikiganiro cya mbere twakoze cya comité de soutien twagikoze kuri twagikoranye na ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana turangiza ikiganiro kigiye kurangira ijambo ryanjye na nyuma rwose navuze muri icyo kiganiro nasabye abantu gushira ubwoba bantu bagomba gushira ubwoba nibaguma mu bwoba bazaba barimo batiza imbaraga buriya butegetsi butugeze habi bazaba bemeye kwishyira aho bushaka kubashyira Christina rero urakoze François ngusubije ijambo urihe uwo wari warigeneye murakoze bwana Eliazar ndagira ngo simbukire kuri Elise kuri Liz Busesabagina rwose mpitamubaza ikibazo cyumvikana mvuge nti bigaye ko akiri umwana mutoya ariko atari gito intambara abamo n'intambara ikomeye cyane ko baba barwara n'umunyagitugu ufite za ambasade ufite ubushobozi bwose ufite n'imikaka ka akangisha abantu ariko bikaba bitamuteye ubwoba aho namubaza ngo izi mbaraga bazivana he nk'umuntu ukiri mutoya nanamubaza iyi nama yagira abandi bakobwa bagenzi be bashobora kubona ikibi gikorwa bagaceceka cyangwa mu miryango babikorewe
bakaba baracecetse akaba icyaba n'igihe kiza cyo kubakangurira nabo ko bagomba kumenya ko yahigaga yahijanja ubabeshyaga kuko ari igihangange adashobora kuba yajyana mu nkiko cyangwa kuregwa ngo agire ibyo asobanura bishoboka iyo ubishyizemo ubushake kuko bajya bavuga ngo ushobora Lincoln niwe wavuze ngo ushobora kubeshya abantu bakeya mu gihe gito ariko ntushobora kubeshya abantu benshi mu gihe kirekire aho bigaragara ya leta ya FPR yabeshye abanyarwanda ibeshya amahanga n'ino myaka 28 ariko bigeze kuri process abagina kwa kuri bajya bavuga guca muziko ntigushye ukagutangiye kugenda kugaragara rise mwabivugaho iki mwagira ihe nama urungano urungano murakoze ngo ndacyari muto nibyo koko ndacyari muto ariko nta nubwo nkiri muto cyane ndakuzeho gakeya ikintu nageraho inama abantu nukuva mu bwoba nukumenya yuko igihe cyose umuntu akomeza gutera ubwoba nawe ukagendera mu mujyo we nta kintu na kimwe bazageraho kandi bazatumara umwe kundi ubwo rero kugira ngo umuntu akomeze ategereze ko bizamugeraho ni ngombwa ko duhaguruka tugatera abahagurutse ingabo mu bitugu uko byanze bikunze arabajye bahaguruka mbere yacu natwe tukajya hamwe tugakorana nabo tukabafasha tugashyira hamwe kubera ko umuntu umwe cyangwa babiri ntacyo bashobora ariko abantu benshi bishyize hamwe buri wese azana agatafarike akagira ikintu afasha cyaba gito cyangwa kinini bitewe n'ubushobozi bwe ubwo rero twese tuve mu bwoba tugire imbaraga kuko natwe byatubayeho kandi bitubaho bidutunguye ariko ntekereza ko n'Imana yadufashije kuko twarahagurutse n'abantu bose Imana yakoresheje abantu barimo iyi komite noneho abantu baradufasha kandi Imana igenda ikora ku buryo abo tuzajya dukomangaho bazajya badukingurira murakoze resource sabagina noneho rwose najya kuri Febroni Muhongayire nkamubaza natangira rwose mubwira ikintu kimwe nkomoje ku ijambo resource sabagina avuze aho avuga ati tuve mu bwoba tuvuge bitaratugiraho bita binyibutsa umudage quotation ziwe njya nkunda gutekerezaho cyane wavuze ati ubwo baje bahiga abasindikaliste ntabwo nigeze ngira icyo mvuga nge nari umudage nayicecekeye ati ubwo baje bahiga abasosiyaliste ntacyo nigeze mbivugaho nayicecekeye ati ubwo baje bahiga abajuif nayicecekeye kuko ntabwo nari ndiwe atari ubwo baje kumpiga nta n'umwe wari usigaye wo kumvuganira Febroni Muhongayire iki kintu ni ikintu gikomeye cyane wakivugaho iki wagiriye nama umuryango cyangwa sosiyete nyarwanda mwibi byose tugenda tunyuramo kandi bigaragara ko hari ibikezi by'uko uko bizagenda kose urumuri ruzamurikira umuryango nyarwanda ayo matwara y'uwo mudage rero ni amatwara mbese ni yo gushyigikirwa kubera yuko yaratekereje mu by'ukuri icyo ashaka kutubwira nuko umuntu nta muntu wigira mu gihe utewe uvuze induru abandi bakagutabara uwo muco mu Rwanda twari tufite kera twari tufite ariko ubu ngubu kubera guhahamurwa kubera guhungetwa saba hanze gusa kuri ab'imbere iyo tuvuganye batubwira ko bashize bakabura uko binyagambura bituma ahubwo mbese batewe mu bwoba ku buryo buri wese yizingira kuri we ku buryo adashobora no kugira ikintu yamagana ni ukuvuga ngo icyo navuga ni ukugira ngo mbakangurire gushira ubwo bwoba kuko umuntu akomeje kwibundikira iwe ngo batambona icyo gihe ahubwo nibwo amera nka cya kinyoni cyo mu butayu cyumva ngo abahigi baraje kikazi ku mutwe musenyi ngo ubwo kitababona ngo nabo ntibakibona
ubwo rero ni ugushiruka ubwoba twakomeje kubikomozaho twese kugira ngo kuko iyo baguhungese ukagira ubwoba ubatije ingufu noneho ubwo bwoba ukagutwara ingufu wari wifitemo umuntu ntiyongere kwigiramo ingufu zituma yamagana icyo kintu kimutera ukimuhungeta ndagira ngo ariko ngaruke ku byo kunama Christina Mukama yatwunguraga ngaruke kubategarugori ntabwo nizimba mu magambo nagira ngo mvuge ko abategarugori mu kurwanya ubwo bwoba bashobora kubishobora ko ngiye nko mu bintu navuga ko ari nk'akarima k'Imana muzi ko twese ariho twagiye duturuka mu mugore Imana yadushyize ariko kandi ngiye nko mu butatu butagatifu navuga ko umugore ari roho mutagatifu muti kubera iki n'umujyanama fata igihe akagira inama n'umugabo we niba yaba ari umutegetsi umugore ashobora kumugira inama akamugarura mu nzira nk'iyo wenda yafashe inzira yo gutoroma yica abantu yica amategeko navuga kandi ko muri ubwo kuvuga ngo ni nka roho mutagatifu guhuza abantu umugore ni umuhuza muri rwa rukundo Christina yavugaga ariko kandi ndagira ngo mbihuze n'ibiba mu Rwanda ni nka roho mutagatifu kuko abagabo benshi muzi ko bafunzwe abagore baba aribo basigara wenda nabo bakajya babajyanamo buhoro buhoro ariko abagore babaye abahoza b'abana baba basigaye bakabungabunga ubuzima bakagerageza kubasobanurira ibintu uko byifashe bakagerageza kubabuza guhahamuka nagira ngo uwo murimo wo kumuhoza bawutsimbarareho kuko iyo umuntu abuze umuhoza umubwira ati ihangane ibibazo bizarangira noneho ngo amuhe n'uburere bwo kubona uko azabyigobotoramo icyo gihe ntabwo waba kibaye umuntu mu Rwanda rero nukomeza tukabasabira kugira ngo urwo rukundo kugira ngo ubwo bujyanama kugira ngo iyo mibanire myiza yongere igaruke mu gihugu cyacu twere kumva ngo turi banyakamwe ngo bishe uyu nguyu ngo sinumva ngo bajyanye ngo sinumva ibyo bintu rero ako kazi abadamu ni bagakora ibintu bizaba birimo bijya iburyo twishyire hamwe bizashoboka murakoze cyane Febroni Mpongayire igihe twari twihaye rwose ndabona gisa nk'igishira nkaba nari ndibuze gusaba buri mutumirwa rwose kuza gufata umunota umwe ibiri afata ijambo ryo gusoza nkeka ko wenda turibuze gusorizwa na Eliazar Masinga Christine Mukama mwaba mukumva ngo mufate ijambo ryo gusoza ya ndabumva Francois murakoze cyane reka nongere mbashimire ikiganiro kiza tugiranye kandi mbashimire ko muboneye nk'umwanya wo kutumenya abantu bagize soutien for Paul Rusesabagina sisubiramo muri byinshi bavuze ko dukwiye gutabarana gushirika ubwoba tugatabarana kuko iyo bari gutwara umujiji bagasanga utari umujiji uravuga ngo singenda sintabara singira gute batewe ariko twese turi bene mugabo umwe dukundane dutabarane kandi tugirane neza bamwe ku bandi Imana izatugenda imbere nayo njye byo nkora byose mbikora mu kwemera ntafite ukwemera aya magambo ndi kuvuga simba nyavuga n'uru ruhando rw'abari n'abategarugori bahagurutse
ntabwo nabambiri ko giye bundi cyane nabaga umuntu wibereye muri kibeho ni chapre ntabwo ibyo kuvugira abantu numvaga bitandeba ibyo guhunga numvaga bitandeba ibintu byinshi numvaga bitandeba ariko icyatumye nyine nza hano ngatura aho ndaha nkitwa impunzi nkitwa umunyamerika bitangira ari umunyarwanda gusa nkagerekaho n'undi bwene gihugu biravuga ko ubwo buntu bwose imana yagingirira nanye ngomba kubugirira neza bagenzi banje ubutumwa n'abanyarwanda rero mugirane neza bagenzi banyu mukundane nkuko Febron yamaze kuvuga ati roho mutagatifu mbona aje warore nk'umugore ya roho mutagatifu twebwe abemera tuvuga ko ari urukundo ruhuza imana nyine data na mwana nibyo rwose aba mama nitwe turi igikingi cy'urukundo mu ngo zacu mu bihugu byacu muri societe tubamo ubwo bumuntu urwo rukundo dukomeze tubigaragaze dukomeze tubyitwararike aho turi hose kezi baye hose ubu yirimo hari benshi bambona ku maradio menshi bakavata kose wowe uwo kwande uri mu biki umunsi ura defend ikibundo kagende defend ubumuntu nabantu kandi nkunda abanyarwanda aho umunyarwanda wese uzatabaza ari aho umuhutu aho umutwa aho umututsi Kristina nzatabara kuko nzi nange ko ningira igihe nzaterwa hari benshi bazantabara baba bahutu abatutsi baba abanyamerika baba abanyaburayi ibyo ni byo byiza gushyira umuntu imbere ugashyira n'ukwemera imbere ugashyira n'urukundo imbere buri mu nzira nziza nicyo nababwira nge nicyo kimpa imbaraga zo gukora ibyo nkora ni nacyo kimpa imbaraga zo kuvuga ibyo mvuga nkabaro mbashimiye murakoze cyane Stem for Paul turahari baraza kubaha uko mwatubona kugira ngo niba hari imfashanyo mufite zo gufasha uwo muryango imfashanyo materiyeri mumenye aho muzinyuza imfashanyo spirituelle zo turazibasabye mukomeza ku masengesho kuko byose bikora Imana ni umwana w'umunyarwanda ariko yitwa ngo bikora Imana mureke rero dushyigikirane dukundane mbasaba uyu mugisha mwese abafunze mumenye ko tubavugira igihe muzasohoka muzabona ibi biganiro twanyujijeho muzavuga muti koko hari abamarika Imana yaduhaye tubere abamarika bamwe ku bandi dukunda icyiza twimuka icyiza ikibi tukirwanye Imana nayo izadusanga makoze Imana mwese baha umugisha murakoze cyane Christine Mukama tugushimire cyane rwose hari ikintu uvuze uti ngewe ubumutwa ubumututsi ubumuhutu utabaje ndagutabara iki kintu gita kinyibutsa mutagatifu Kizito Mihigo nibavuze ati ndumuntu ndumunyarwanda igibanzirizwa na ndumuntu none Febroni Muhongayire duhereye kwa ya magambo ya Christine bingaruye kuri Kizito Mihigo ati ndumunyarwanda igibanzirizwa na ndumuntu kuko iyo ugize ndi umuntu ntagongera kureba niba uri umuhutu uri umutwa cyangwa umunyamahanga si nabyo birashoboka nabyo birashoboka mwebwe mu gusoza ni iki mwageza ku Banyarwanda cyane cyane ko dutangiye kubona ko societe nyarwanda bwabwoba cyangwa bya bipindi cyangwa rya yoza bwonko bari barakoreye abanyarwanda ritangiye kubavamo bigaragara ko ibirungo cyangwa essence cyangwa gazi bari barabashyizemo itangiye kubabana nkeya byaba inyuma byaba kabarebe bitangiye kuba expired mu mitwe cyangwa se mu Banyarwanda ko turabibona ko hari abatangiye hari ibishashe tubona ko byari byo byose abantu batangiye kubona ko FPR yabateye ibipindi kandi ibyo bipindi bizagira ingaruka kuko bizarangira kose ukuri ni ukuri ko Fero Media yari imbye ati ikinyoma gifata essence kikagira yo vuba nibyo FPR yakoresheje mu myaka 28 bayikingira ikibaba ariko ukuri gufata essence gufata iskariye kukagirayo gutinza ariko iyo gutungutse ikinyoma kikubita hasi nibyo tubonye Rusesa Bagina byagenze kuriya ukuri kuratunguka none urabona ukuntu byayo nyuma bya FPR byikubise hasi nyuma y'imyaka 28 babeshye abanyarwanda n'amahanga aka kanya ukabutangiye kubona ko n'amahanga atangiye kuva bati twarabakingiye twaragikavarinze ibintu mwagiye mukora byinshi ariko kuri process Bagina nta kintu twabakorera rwose mubage mwifasha Febroni jambo ni ryanye oui mwatangiye muvuga muhereye ku ijambo Christina yarangirije hati ati ndi umunyarwanda igibanzirizwa na ndi umuntu
Io navuga quali dovise, nauta dovise ci vuga, ni dovise, invece ne ci vugo, cioè ci si to, arico, nagiramo mite mungirava, nukondi non muriango, remezo a ci si to migo, nukuga ko, uomugambi a fasce, numugambi, nange, nuohiriza, numugambi, ungira kumutima, numugambi, natoza n'avanti hanyuma umugambi mbese utugarura kuri rwa rukundo twavugaga ko tutagomba kwikunda ahubwo tugomba gukundana nk'abantu babana k'umuntu aba ntabwo aba wenyine nk'inyamaswa mu giti nazo zigira imiryango ye tukubahiriza rero ubu muntu bwacu kubahiriza ikiremwa muntu aho kiri cyose nta kugihohotera. Nge nagira ngo nsoze mbwira umuryango wa Paul Rusesabagina ko tutazabihakana ngo nuko bari mu byabo. Tubabwire ko tubakunda kandi tubakomeza kugira ngo intambwe ikivi batangiye bazagikomeze kandi tuzagisozana hamwe ntabwo tuzabatererana. Nkabwira n'abandi bari mu byago nk'ibyo ko nabo tubatekereza tuzajya dufata igihe cyo kugena ku bantu bamwe na bamwe ariko bakaba ari nk'aho ari icyo twita symbole kuko ntawabarangiza bose ariko bajye bamenya ko tubafite ku mutima. Ikindi navuga kitavuzwe uretse abahohoterwa bari babajyanye mu Rwanda cyangwa se bakanabafungirayo bari basanzwe hano mu bihugu turimo harimo abantu bari mu munyururu kandi bagiyemo barengana hari n'abandi barimo guhigwa. Nagira ngo rero mbahamagarire kugira nabyita nk'ubusabane no kwisungana kugira ngo aho ikibi cyose kiri ntitucyumvire kure ngo tuba aribwo duhurura ariko nibitwegereye nabyo tujye tubirwanya. Ibyo bintu nagira ngo mbabwire ko biriho asigaye dufatanye tuzagera ku mugambi wo kurwanya ikibi kizagende kigere kure kituve iruhande. Febroni Muhongayire nkaba rwose nasaba Eliazari mu byubahiro bye kugira ngo nawe rwose afate ijambo ryo gusoza. Njye numvaga tutari kuzanya kubera ko ibiganiro ikiganiro cyaryoshye rwose n'iby'agaciro kwicara n'abantu nkamwe kuko mba ngenda mbavomamo ubumenyi n'ibitekerezo bitandukanye. Bwanari singa ijambo ni ryanjye. Urakoze nanone bwana François Mutuye Mungu ngo amagambo ararekwa kuko ntashira kandi ngubanza ngo umwanzi igihe kiri no mubanzi nkubu wagombaga ku uvuga uti twagomba gukomeza tukiganirira ariko ntacyo bitwaye wakoze kutwakira muri studio za radio umwe radio abanyarwanda bakunda radio yahamagariye kuva kera abantu kubana gusabana nta kwita uko ndiwe uko navutse nandi mazina akaba rero kuri twebwe rwose ari ingenzi kuko waduhaye urubuga rwo kugira icyo tubwira abakurikirana abashaka kumenya ibijyanye n'imirimo ya komite ishyigikiye Paul Rusesabagina n'umuryango we. Tubabwiye mu magambo y'uyu munsi naho bigeze
ariko turifuza ko azatwemerera nanone tukongera tukagaruka kuri radio bi radio ubumwe tukakomeza tukabwira abasanzwe bayumva nongere mvuge nti dushire ubwoba kuko ubwoba matata yavuze ati ubwoba butoba ubwenge nshimire bagenzi banjye twabanye muri iki kiganiro turi kumwe kandi muri comité de soutien Christine Mukamana, vice-présidente. Fevroni Mukama. Fevroni. Christine Mukamana, agare Mukamana. Sorry. Christine Mukamana. Umbabarire rwose ubwo nari ngiye kukubatiza. Irindi zina. Bibaho. Ugiye mu kanya gato avuye muri iki kiganiro cyacu kubera ko afite impamvu zihutirwa zindi yafite izindi gahunda zazipanze murakoze muzahorane ijambo bategarugori kandi byumvikane mukomeze mufatane n'abagabo mutabare ku rugamba urakoze rero ubwo twiteguye ko uzongera ukadutumira muvandimwe François Mutemungu tuzitabira ubutumire bwawe murakoze cyane bwana Eliazari Masinga nanjye narangiza rwose mvuga inti banyarwanda banyarwanda kazi uruhare n'urwacu ntabwo dutegereje ko umunyagitugu ari buzadu uburenganzira bwacu nkuko bajya bavuga ngo ubuhabwa ubugabo urihabwa kandi bakongera bakavuga ngo aho kuba imbwa wabimva ubundi bakavuga ngo aho kuba imbwa y'igihe cyose wazaba intara umunsi umwe aho hantu ni ikintu nkeka ko abanyarwanda bagomba kubitekereza bakamenya ko uburenganzira twifuza atari umunyagitugu uzabuduha ni twebwe tugomba guhaguruka tukabiharanira nkaba nashimya rero aba bose mwebwe mwese muba muri uru rugamba rwo guharanira kuvugisha ukuri gushyira imbere ukuri cyane cyane ko tubizi ko ukuri uko bizagenda kose kuzatsinda uwagufitirana uko agatsiko kazafitirana ukuri ibyo byose turabizi yuko igihe kizagira kandi tutangiye kubibona ko ibyo bapfukiranye ibyinshi nyuma y'ibyo byose y'ikinyuma bagiye bahisha abanyarwanda aka kanya bitangiye kwigaragaza hejuru y'ibi byose twagiye tubona tukaba dukomeje gushyigikira Paul Rusesabagina dushyigikira bariya bose nabo bari mu murongo nk'uwe turabizi ko bariya bayidamange bafunzwe kubera ibitekerezo nk'ibyo turabizi ko babwana Karasira bafunzwe kubera izo mpamvu turabizi ko bamushayidi bafunzwe burundu kubera izo mpamvu turabizi ko abantu nka bakizito bishwe kubera izo mpamvu kaba mvuga ko tutibagiwe n'umuntu niyo mugabo abantu ntibakujya bakunda kumuvugaho ariko uriya we bamwishe urupfu rutanasobanutse bwa mbere rugikubita bigaragara ko rero umunyagitugu yibwira ko uko agenda akangisha abantu urupfu ari bwo azashobora kuyobora cyangwa agakandamiza rwanda ariko ikigaragara ni uko uko yagiye abangamira umwe hagiye havuka batatu tukaba tuvuga ngo niyo mpamvu turi hano kuko ntabwo twese twari turi mu myaka 20-15 ishize ariko kandi ukabona ko hari ingufu nyinshi cyane zigenda zigaragara twongeye dushimiye umuryango wa Paul Rusesabagina tunamushimira Paul Rusesabagina kubera ko yashoboye kurera abana ibi ntabwo ari ibintu byizana kuba tubona abakobwa biwe bakora akazi gakomeye cyane bagakubita diplomasi ya Kagame rwose Kagame akikubita hasi akasasimegera akikunenga akati karerekana imba rwose arize cyane yavuga ibyongereza ibisko igifaransa igitaliyani n'ikinerande ati rwose biriya nta kindi ni uko diplomasi yaba yayikubise ku buce rwose bakamubona umuryango uri muri White House 1-2-3 mu gihe bo batapfa kubibona ibyo byose ni ukuvuga ngo
twabonye byibuze inzira yo kunyuzamo kwa kuri ko bavuze ngo buri gihe uri kunyura mu bintu bikomeye ariko iyo gutungutse ikinyoma kirashonga buri gihe ikinyoma cya FPL nka cyaki cyo bitaga nka cyaki ari kintu yaje bavuga ngo umwijuto w'ikinonko kugira ngo imvura ntizagwa ibi ni byo twagiraga FPL ngo ibarushwa no buso ko bizagenda kose ukuri kuzatsinda kandi ko none mu byukuri dufite ibyo kuvuga ko dufite ukuri ariko abavandi bavuga ibinyoma nibo ubona buri gihe bibasaba gushyiramo imbaraga rimwe ngo usanga zisaba bibasaba kujya kubangamira rubanga ariko nkaba navuga ngo uko bizagenda kose insinzi iri kuri side yacu kubera ko turi abanyakuri kandi tuvuga ukuri kandi turabizi ko abanyakuri buri gihe bagiye babizira ariko birangira n'ubundi ariko bakuri gutsinze nkaba rero mbashimiye mu izina rya radiyo umwe batumirwa turi kumwe ibiganiro byacu na Kadashira twose tubahaye ikaze igihe cyose mufite ibindi bitekerezo mushaka kugeza ku banyarwanda umuryango irafunguye rwose nkaba mbashimiye mu izina rya radiyo umwe ntirenganyije na ekipe tekinike ibiri inyuma y'inyegamo buriya itunganya byose kugira ngo bizatugereho gatanu kuri gatanu murakoze mwari mwagiteguye kwa mukigejweho nanjye François mutuye mu ngo naho utaha bye bye Rakoze bye.